Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku igitero cyo mu Bishugi, umwaduko wa Muryamo n'Ubushita mu 1893. Muryamo yageze mu Rwanda bitewe na Munigankiko wa Buki, umutware wa Rwabugiri wari ushinzwe urugo rw'i Mabungo mu Bufumbira. Rimwe rero yagabye igitero mu Ndorwa y'Ubushengero, bahanyaga inka zigera nko ku mashyo atatu, azizanira Rwabugiri. Icyo gihe umwami yari ku ruganda mu Kinyaga. Izo nka zari zarafashwe na Muryamo, ariko byari bitarazigaragaraho, zari zikiri nziza, zifite imbaraga, uruzi ko ari nta muze zifite. Aho zimariye kugera mu Kinyaga, zimaze kwereka umwami, zitangira kurwara no gupfa, kandi zanduza n'izo muri icyo gihugu. Muryamo ikwira ityo mu Rwanda hose. Ubushita nabwo bwadutse icyo gihe. Byamaze kumera bityo, Munigankiko aricwa. Yaguye iwabo mu Kabagari. Nyuma Rwabugiri ateza mu Bishugi hakurya ya Rusizi. Igitero cyo mu Bishugi nticyagombaga kubaho, ahubwo cyakuruwe n'uko Katabirurwa wahategekaga yimanye Rutaganda na nyina Gahwijima. Katabirurwa yabimaniye ko yari yaracyuye Mugeni Gahwijima. Kandi rero mu gihe Rwabugiri yabamwakaga, yari yizeye ko atari bubamwime, kuko icyo gihugu cyari cyarafashwe n'u Rwanda kera ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera. Ubwo Rwabugiri yabonaga ko Katabirurwa ari bumwumvire uko ari ingabo ye. Aho Katabirurwa yangiye gutanga Rutaganda na nyina, Rwabugiri ashaka kubafata ku ngufu. Mbere yo koherezayo igitero, yabanje kohereza abatasi babiri, Semusare mwene Sebakara na Rubango rwa Nyamunonoka. Bajya mu Bishugi, bagenda bihinduye impunzi zihunga Rwabugiri. Abatasi bamaze kwitegereza neza uko bimeze no kugenzura aho ingabo zaturuka zibateye, bagaruka kubwira Rwabugiri uko ibyo kwa Katabirurwa bisa. Noneho Rwabugiri abona kohereza ingabo, Ingangurarugo, Inshozamihigo, Nyaruguru, Ibigaza zo mu Kinyaga n'Abarasa. Umugaba wazo abarwangeyo rwa Nyirindekwe. Rubango azijya imbere, abacisha iya Bukavu ku rusozi. Zateye kwa Katabirurwa nijoro, bigejeje mu rukerera ziba zimaze kumusesekaraho. Ntacyo yari azi kuri icyo gitero habe na gato. Bamuteye bamutunguye, ashaka gupfa bya kigabo, afata icumu apfa kwiyahura mu ngabo, atera umuntu witwa Mujugira wo muri Nyaruguru, aramugusha, nawe yicwa na Rugari rwa Nkomati wo mu Ntwari, ni ukuvuga Abarasa. Gakara ka Nyagashi umusharangabo afata Mugeni, ariko Rutaganda arabacika. Mugeni ashyirwa Rwabugiri ku ruganda. Amubonye aramwishimira cyane kandi aramuhumuriza ati ntacyo ngutwara, ahubwo ndaguhaka ngushyire mu baja banjye b'imbere, nguhe imyambaro myiza n'ibiryo byiza. Mugeni abwira Rwabugiri ati wishe bene wanyu urabamara, none uwo mutagira amahuriro niwe wagira icyo umarira? Ndakuyobewe se? Ariko uretse ko Mugeni yihandagaje akamubwira ukuri, na Rwabugiri yaramushukaga, ntiyashakaga kumukiza. Ubwo rero mu Bishugi bari bongeye gutsindwa bwa kabiri, n'Ubunyabungo nabwo bwari gutsindwa, kuko umwami waho yari yabaye impunzi, umugabekazi waho yafashwe. abatware baho bemeye kuyoboka. Uretse Kiraba wari wagize ubwoba bwo gusanga Rwabugiri ngo atamubaza Nyirimigabo na Nyamushanja. Rwabugiri atangiye kuyobora u Bunyabungo, yumva inkuru ivuye ku nkiko y'Umutara n'i Ndorwa ngo Ntare yamuteye, ubwo ibyo kuyobora u Bunyabungo arabisubika.